Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abaha umugisha abarinde, Uhoraho abaha umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza, Uhoraho abaha umugisha abarebe neza abahe amahoro. Ndabasuhuje bana b'Uhoraho, Uhoraho abahoreho nk'uko namwe mumuhozaho ubugingo bwanyu, roho zanyu n'imibiri yanyu. Ndabasuhuje namwe bana b'umubi, Uhoraho abababarire. Ikigaragara cyo mu by'ukuri ntabwo muzi ibyo murimo. Bana b'Uhoraho, uyu munsi tugiye kurebera hamwe, kwigira hamwe, kumva ikiganiro cya marayika wa gatatu wo mu irondo ry'abamarayika 72. Marayika wa gatatu witwa Sitayeli. Sitayeli ni marayika wa gatatu, niwe ushinzwe kurinda, kuyobora, kugira inama no gufasha abantu bavutse hagati y'itariki 31 z'ukwezi kwa gatatu kugera ku itariki 4 z'ukwezi kwa kane. Kuri kuvuga bavutse tariki 31 z'ukwa gatatu, tariki ya mbere z'ukwa kane, tariki ya kabiri z'ukwa kane, tariki ya gatatu z'ukwa kane, tariki 4 z'ukwa kane. Uyu marayika Sitayeli ni marayika muremure kandi w'ibigango. Ubundi yitwa Dieu espérance de toutes les créatures. Imana ibyiringiro by'ibyaremwe byose. Uraza komeza ngo kuki yitwa Imana? Nawe uri Imana, niba uri umwana w'Imana sabe nturi Imana. None se niba uturuka kuhoraho kandi Uhoraho ari Imana isumba byose, wowe uri ihene? Wabyawe n'ihene se? Niba uri umwana w'Imana nawe uri Imana. Ariko ahangaha impamvu yitwa Imana uyu marayika nuko izina afite ni zimwe muri attribut z'Uwiteka. Ni attribut, ni by'Uwiteka afite muri we. Kandi koko Uwiteka ni ibyiringiro by'ibyaremwe byose. Kuko uyu marayika afasha abamwiyambaza n'abo arinda kugira ibyiringiro by'isi nziza y'ejo hazaza. Uyu marayika wa gatatu Sitayeli yifuza ko abantu bose babaho bafashanya. Niyo mpamvu aha abamwiyambaza ibyangombwa nk'ibikoresho kugira ngo bubake isi nshya kandi nziza. Ahangaha gukora ibyo bikoresho, urugero nk'iyo abona uri umuntu ukunda gufasha abantu, ukunda kugira gute, ntabwo ubura amafaranga. Nk'ako ni akantu k'ibanga abantu bari bakwiye kumenya. Nugira neza Uwiteka azaguha ibyo utanga. Atari babandi bavuga ngo ngiye ngo kungira umutima mwiza ngo ari Uwiteka yanyimye amafaranga ngo akayaha ibisambo. Hari igihe burya aba yarabonye yuko uzatanga mu gihe cya mbere, ubundi warangiza ukagugumiriza mu mufuka hakazamo inzoka cyangwa ingona, ntongere gufasha. Ariko iyo ukora mu kuri Uwiteka ntabwo akwima icyo utanga. Never. Ibyo bikoresho rero Sitayeli aguha n'amafaranga, n'uburyo bwo kuyageraho, ibiki n'uburyo bwo gufasha abantu. Bituma nawe wubaka ubuzima bushingiye kuri fondasiyo nzima, ubuzima bwawe ukabwerekeza mu isi nzima nziza y'umubano muzima. Burya buri wese yaba yahoraga afite ibyiringiro by'uko agomba kugera mu isi nzima nziza, akayubaka, agafasha mugenzi we, akagira urukundo, twese twabaho neza, nta intambara zaba ku isi. Uyu marayika ni uwa gatatu mu rugaga rw'abamarayika bitwa abaserafimu cyangwa abaserafe.
cyangwa abaserafin, niwe uhagarariye ububasha bwo kwaguka, ubushobozi bwo kwaguka. Atanga impano ya productivity, kugira umusaruro mu byo ukora. Aha abo arinda kugira icyo bita idealisme iri hejuru cyane, kugira ibitekerezo bijya hejuru, bakagira icyo bita esprit pratique ifasha abandi mu buzima, donc kugira umutima n'intekerezo bikora ibikenewe mu gihe bikenewe. Akenshi rero bituma n'ibitekerezo byabo babasha kubishyira mu bikorwa. Bo amarayika 72 bagize ya marondo twabonye y'abamarayika, uyu nguyu wa gatatu ushobora kumwiyambaza kugira ngo ibintu by'inzitizi ufite ubirenge, ibyago ufite bikurweho, bigatuma nk'abantu bakomeye mu gihugu baza bakakugana, bakakubaza imishinga ufite, bakagufasha, bakagutera se n'inkunga. Abantu barindwa n'umumarayika bakunda kugira intsinzi mu bintu by'inganda no mu bintu byo kubaka amazu akomeye. Mu kazi kabo ibyo bemeye gukora barabikora, kandi ibyo bemerewe nabo bakorera nabo bakabishyikirizwa. Aba bantu nabo barindwa n'umumarayika bagira gutsinda muri domaine y'ibintu bijyanye n'amategeko, droit. Ikindi cyiza cyane iyo wiyambaje uyu mumarayika Sitayeri, agufasha uburyo ushobora gukuraho karuma yawe mbi burundu. Akantu mukabike, Sitayeri agufasha kwepira cyangwa se kwerimina karuma yawe burundu, karuma yawe mbi, ibintu bibi wakoze mu buzima bwabanjirije ubw'uyu munsi urimo. Ibyo bintu akakwereka uburyo ushobora kubyerimina complètement bikavaho burundu. Icyo ngicyo ubwacyo gifite agaciro katagereranywa. Ese ni izihe mpano n'ubuhe bubasha uyu mumarayika Sitayeri atanga? Mu rukundo atuma abantu babiri bahura bakabana neza kandi mu mahoro. Ugasanga umudamu utagarugori afasha umugabo we, amuha intekerezo kandi amutera inkunga yo kugera ku byo bashaka kugeraho. Iyi couple y'aba bantu usanga ifite imizi, ibyo bakoze nk'iyo bubatse inzu usanga atari inzu igaragara cyane ko ari nziza cyane, ariko iba ari inzu yakira ababuze aho baryama, ikabacumbikira, kandi ikaba ari inzu idasenyuka. Uru rugo ntirusenyuka, ni inzu ntisenyuka, iba ifite imizi ikomeye. Ahangaha ariko akantu gakunda kuba kuri aba bantu, batinda kubyara. Iyo bafashe nk'umwana w'imfubyi bakamurera, bifungurana rwa rubyaro rwabo. Ku bijyanye n'amafaranga, abo Sitayeri arinda bakunda gutsinda mu mirimo yabo y'akazi, aho bakora muri leta. Ababarwanya baba ari benshi ariko barabatsinda. Bahora ari abantu batera intambwe bagana hejuru mu kuyobora ibyo bakoramo. Iyo aba bantu bashaka kumenyekana mu rwego rw'isi, bisaba yuko bakora ibintu bya pacification, donc ibintu byo kubanisha abantu mu mahoro, cyangwa se kumvikanisha abantu. Aho baratsinda bakagira amafaranga menshi cyane. Mu bintu bijyanye n'umubiri, kugira ubuzima bwiza,
uyu mumarayika arinda indwara zose zizamo infection, donc amaraso yanduye, amashyira mu mubiri, biki, imyanda mu mubiri, ndetse akarinda kuribwa n'ibikoko bifite ubumara. Aha twavuga za scorpion, inzoka n'ibindi. Umurage wo muri kabare utwemerera yuko ushobora kwiyambaza uyu mumarayika kugira ngo akurinde indwara zose ndetse akurinde n'ibyago byose biterwa n'indwara. Ku bijyanye n'umurimo, abantu barindwa na sitayeri bahora mu ntambara, bahora mu kurwana kugira ngo bagere kuri za poste ziri hejuru cyane, donc babe abantu bakomeye. Barabiharanira kandi bakabigeraho. Nk'uko nabivuze, bahura n'ababarwanya ariko bakabatsinda neza, nta rwango, nta kubahutaza. Muri rusange rero marayika sitayeri atuma abo arinda bagira akazi kabahemba neza cyane, nubwo baba barakagezeho bibagoye. Ahangaha bagirwa inama y'uko bakwiye ibintu byose kubijyana mu neza, bakajya bamenya kwifata mu minsi mikuru, ntibavuge cyane, bakita ku bantu ariko ntibavuge, kuko ababagirira ishyari baba bari aho ngaho bategereje yuko baza kuvuga ngo baburire. Mu bijyanye n'inyigisho zijyanye n'umwuka, azagufasha kumenya ibintu bijyanye n'umwuka byahishwe by'ibanga biri muri wowe utari uzi ko ufite. Abantu bahuje uyu mumarayika bashobora kujya bajya hamwe ndetse bagashingana ka groupe ko gutezanya imbere mu buryo bwo mu mwuka. Uyu mumarayika ni umumarayika wo gutsinda, Serange du succès, w'ibishyashya ndetse n'ibihangano. Ni umumarayika ufite imbaraga, abasha gutuma utsinda mu buzima, arinda urukundo rw'abakundana, aguteza imbere mu kumenya kurwana mu buzima kugira ngo ugire ibyo ugeraho, no kugira ngo kandi ufashe abantu. Afite ububasha bw'urukundo n'ububasha bw'ikintu cyitwa ubwenge. Abarinda bakunda kugera ku byo bashaka, gusa abo arinda nanone bakundwa n'igitsina gitandukanye n'icyabo. Kuvuga ngo niba akurinda uyu mumarayika akurinda uri umugabo, umenye ko abagore bazagukunda. Niba uri umugore, umenye ko abagabo bazagukunda. Kubera iki? Ubura umuntu ufite ubwenge buri hejuru kandi usa nk'uwi ufite umwihariko wawe. Ikindi ni abantu bagira ubwenge mu bintu by'ubugeni. Sitayeri abwira abo arinda yuko badakwiye gutakaza ibyiringiro, ko bagomba iteka guhora batera intambwe bagana imbere. Sitayeri ni umumarayika ukunda gufasha umuntu ariko akagenda buri kantu agashyira ku murongo ku buryo aguha ibintu byuzuye. Gusa akunda kugendera ku mahitamo y'abo arinda. Mu kugufasha kwe agendera ku byo wowe wahisemo mu buzima. Ntabwo aza ngo akurundeho ibyo ashaka, ahubwo ibyo wahisemo mu buzima n'inzira uzacamo nuko mwiyambaza nibyo agufashamo, ariko wabanje gushyiraho amahitamo yawe. Aho rero niho aguha ibikoresho byose byangombwa kugira ngo ugere ku byo ushaka kugeraho. Mu mitima ya buri muntu arinda ndetse no muri roho zabo no mu bugingo bwabo ahashyira ibyiringiro byo kugera ku byo ushaka, byo kubyumva nta kabuza ko bikurimo, no kumenya ko hari imbaraga ufite z'ijuru bigatuma nawe ubwawe wigirira icyizere. Marayika wa gatatu, Sitayeri, ni marayika ushobora kwiyambaza iyo ushaka
kugira ngo bikureho ibintu by'ibibazo bikugendaho ariko bituruka mu gihe cyashize, ibibazo by'imiryango, amasambu, imanza, abakugendaho, abo mwagiranye ibibazo mu gihe cyashize, ushobora kumwiyambaza kugira ngo ibyo bibazo byo mu gihe cyashize muri past time cyangwa se dans le passé, icyo gihe cyashize, igihe cyahise, ibibazo wagize muri icyo gihe, hakaba hari imigozi ikigukururukaho ituruka iri inyuma, agufasha icyo gihe ibyo bibazo kubikuraho burundu. Uyu ni umumarayika ugira memoire, ugira kwibuka no gufata mutwe bikomeye cyane, ntacyo yibagirwa, ntacyo ushobora kumubeshya kuko buri kintu cyose ahora akibuka. Sitayeri ubwe ashobora kwinjira mu mitekerereze yawe akazana urwibutso rw'ibintu byakubayeho, akakubashisha kubyumva kugira ngo wibuke ko hari ibi n'ibi bitatunganye mu gihe cyashize, akagufasha kubirangiza. Aha rero niho akunda gufasha abafite ibibazo byinshi cyane gusubira mu gihe cyashize kugira ngo barebe bya bibazo, babyibuke, babyandike ku bipapuro, babirangirize rimwe, utandukane n'igihe cyashize burundu. Iki ni ikintu cyiza cyane abantu badakunda kumenya. Sitayeri rero ni gute wamwiyambaza? Ahangaha ndaza kuvuga ngiye kuvuga iyi invocation ya Sitayeri mu gifaransa, hanyuma nze kugerageza kuyishyira mu kinyarwanda. Utangira kuvuga uti Sitayeri, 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 je fais appel à toi ici et maintenant. Joins-toi à ma célébration et accepte mes offrandes. Apporte-moi, Sitayeri, la paix du cœur et de l'esprit, afin que chacune de mes décisions soit juste et non dictée par les émotions ou la rancœur. Protège-moi ainsi que tous ceux qui me sont chers des agressions physiques, morales ou occultes, afin que je puisse me réaliser dans l'amour et la dignité. Je te remercie, Sitayeri, de m'avoir écouté avec bienveillance et d'exaucer ma prière. Tu peux à présent retourner auprès de ceux qui, comme moi aujourd'hui, sollicitent ton aide. Ainsi soit-il. Amen. Iteka muri iyi nzira, niba uhamagaye marayika, jya wibuka kumusezerera nanone, umumenyesha ko igihe mwari mufitanye kirangiye. Ntubikore comme malotru, donc nk'umuntu uhubagurika utararezwe, ahubwo ukamenya yuko niba wamwiyambaje araza akagutega ugutwi, akumva ibyo ushaka, acecetse yitonze, akakwihorera kumva kureba, yarangiza ukamusezerera, akongera akigendera, akajya kureba ibyo agomba kugukorera. Rero mu kinyarwanda uratangira uvuga uti nabagira inama yo kugiteka mucana ububani, iki ni kimwe, no gucana buji y'umweru. Byaba byiza wacana ubani bwa Oriba, buriya bubani mujya mubona buriya ugura buba hari ububani bukaze cyane, harimo Pontifical, harimo Storax, harimo Copal, harimo na Mire. Buriya muhabwa ububani bwo mu rwego rwo hejuru, ujye mushimira Uwiteka. Uramwiyambaza uvuga uti Sitayeri, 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 ndakwiyambaje ahangaha muri uyu mwanya ngo unsange muri uku kwiyambaza kandi wemere ibyo ngutuye. Nzanira Sitayeri amahoro yo mu mutima nayo muri roho, kugira ngo ibyemezo byose mfata bibe ari iby'ukuri kandi ntibizategekwe n'amarangamutima cyangwa se urwango. Undinde kandi urinde
n'abo nkunda bose, uturinde ibitero byo mu mubiri, ibitero byo mu bitekerezo ndetse n'ibitero by'imbaraga z'umwijima, kugira ngo mbashe kwiyuzuza mu rukundo no mu cyubahiro. Ndagushimiye Sitayeri kuba wanyumvye, wanteze ugutwi, unyitayeho, kandi ngushimiye ko uri busubize uko kwiyambaza kwanjye. Ubu noneho ushobora gusubira iruhande rw'abakwiyambaza bakeneye inkunga yawe nk'uko nanjye nari ngikeneye. Bibe bityo. Amen. Cyangwa mushaka kuvuga ngo amina. Numvise musigaye mubivuga no mu zindi ndimi. Amen. Abandi bati amin, abandi bati amen. Sema amen. Ngaye nguko rero, uwo ni Sitayeri. Muryoherwe bana buhoraho, uhoraho abarinde.